hari abantu rero bajya bavuga kwaya magambo ngo Farawo ngo nawe ngo ari wowe ngo Imana ikwigize nk'uko yamugize ngo nta kundi wabigenza ngo Imana ubwayo yaramunangiye kugira ngo ibone uko umukora ibitangaza ariko bakibagirwa gusoma neza ngo babone yuko Farawo yinangiye inshuro 6 Imana imunangire ebyiri. Ni ukuvuga ngo hirya yo kunanirana k'umwana w'umuntu hari aho ushaka kwihana bitagishoboka. Noneho rero ubwa mbere rero Farawo abonye byamurembeje aravuga ati Mose ngwino tuganire. Ashaka kubatega imitego igeze kuri 4 kandi ibyo Satani ajya bidukora natwe abagenzi bajya mu ijuru. Byakurenze tori kuzimu bakoze inama mwijuru hari ndi yo kugutabara kuzimu bakoze inama mwijuru hari ndi yo kugutabara umura mugenzi ndavuri dahita nukuri kubona byakurenze nuko ikuzimu bakoze inama mwijuru hari ndi yo kugutabara tori kuzimu bakoze inama ngo bakwice mwijuru hari ndi yo kugutabara. Haleluya. Dusome ijambo ry'Imana. Iyo Imana yaremesheje ibirori nk'ibi bitagatifu ntishobora kwibeshya, usibye nayo nanjye ndi Kaneziyo sinjya mbirota no mu nzozi ngo mpamagarira abantu b'Imana ubusa kanswe Imana. Rero ntabwo ariyo yakwibeshya ngo ikoranye iki giterane abantu bahagarika imirimo yabo bagitangeho ubutunzi bwabo kugira ngo gikunde kibeho. Abantu babikorera ibyuma nk'ibi ngibi byahenze byavuye za Buraya byavuye za Amerika byavuye za Dubai, hanyuma ngo baze ku bintu gusa by'ubusa kandi kwinjira ari n'ubuntu. Ubona ni rero bakivuga bati kwinjira ni quelque somme d'argent gasengisa gusa wenda cyari kugira uruhero rw'imiti, none n'ubuntu imiryango irakinguye. Ariko rero bifite icyo bivuze n'icyo bishaka gukora. Muvuge ngo amen. Yesu rero araha hantu kandi abantu bagize uruhare rwo kugira ngo ikiterane kibeho nabo ngubu bamaze kwandikirwa amakamba menshi cyane. Ariko icyo nkundira ibintu by'Imana ntibicuya ntibirambirana, ni kwabihora ari bishyashya hahandi ho baribeshye. Kwa Yesu ni kwabihora ari bishyashya. Amen. Abaririmbyi baririmbye numva ndanezerewe, ndavuga ngo byari bihagije ngo turekere aho ngaho. Pastor Eliezer umaze kutwigisha avuze ibintu by'Imana ayihera icyubahiro muri iyi stade, numva ibintu biri gucamo neza. Ariko nabareba n'ubundi ukuntu mungaruriye mundeba ngabona n'ubundi mumeze nk'abana bashaka ibere batigeze bonka kuva mu gitondo. Muryoherwe rero, bwira mugenzi wawe uti bon appétit. Mukomeze muryoherwe rwose, ibintu byera by'Imana bikomeze bibagere. Amen. Bityo rero intego yo twayumvise ni Yosuwa 24 umurongo wa 14. Ariko ndashaka kureba amafu n'amavuko y'icyateye Yosuwa kuvuga aya magambo. Iyo dusomye igitabo cya 2 cya Mose cyitwa Kuva igice cya 3, hari amagambo dusoma guhera ku murongo wa 13 kugeza 16. Turataruka dusome no mu bice 4 umurongo wa mbere kugeza ku wa 5. Kuva ibice 3 umurongo wa 13 dusome, Imana ituyobore. Mose abaza Imana ati, ningera ku Bisiraheli ngababwira nti Imana yabasekuruza banyu yabantumyeho bakambaza bati yitwa nde, nzabasubiza iki? Imana isubiza Mose iti, ndi uwo ndiwe kandi iti
abari kuzabwira Abisiraheli uti ndiho yabantumye. Kandi Imana ibwira Mose iti abari kuzabwira Abisiraheli uti Uwiteka Imana y'abasekuruza banyu, Imana ya Aburahamu na Isaka na Yakobo yabantumyeho, iryo ni ryo zina ryanjye iteka ryose, urwo ni rwo rwibutso rwanjye ruzahoraho ibihe byose. Genda uteranye abakuru b'Abisiraheli ubabwire uti Uwiteka Imana y'abasekuruza banyu, Imana ya Aburahamu na Isaka, Imana ya Yakobo yarambonekeye irambwira iti nukuri ndabagendereye mbona ibyo babagirira muri Egiputa. Murongo wa mbere w'igice cya 4. Mose arayisubiza ati ariko ntibazanyemera ntibazanyumvira kuko bazambwira bati Uwiteka ntiyakubonekeye. Uwiteka aramubaza ati icyo ufite mu ntoke ni iki? Aramusubiza ati ni inkoni. Aramubwira ati yijugunye hasi. Ayijugunya hasi ihinduka inzoka. Mose arayihunga. Uwiteka aramubwira ati rambura ukuboko uyifate umurizo. Arambura ukuboko arayifata, irongera iba inkoni mu ntoke ze. Uwiteka ati ni ukugira ngo bemere yuko Uwiteka Imana y'abasekuruza, Imana ya Aburahamu, Imana ya Isaka n'Imana ya Yakobo yakubonekeye. Amen. Perutse gusoma agatabo kamwe umwanditsi wako yagahaye umutwe uvuga ngo Connaître Dieu c'est le meilleur chemin de le servir, ngo kumenya Imana niyo nzira nyakuri yo kuyikorera. Ubundi gituma abantu bajya bakorera Imana bajahagurika nuko bayikorera batazi iyo bari gukorera iyo ariyo, bagira ngo hari bagashaka kuyiha agaciro ndetse kari hasi yakobaho umukuru w'igihugu, bagashaka kuyiha agaciro kari hasi yakobaha abanyacyubahiro n'abanyemari n'abandi, kubera kutayimenya. Imana imenyekanye nk'uko iri mu mutima wawe, ikamenyekana neza nk'uko iri, n'ibyo uyikorera byose wajya umera nka Salomo ubwo yagiraga ati ubundi twari bantu ki bo gukorera Imana. Imana ko iteye ubwoba, Imana nyir'isi twayihiki mu gihe yivuga ikivugo gikomeye ngo ijuru ni intebe yanjye, isi ni intebe y'ibirenge byanjye. None nuyizanira ikintu runaka ukubaka n'urusengero rwa miliyoni 10 biramaze, ariko ibyo ngibyo ni ubusabusa imbere yayo. Bigirwa neza, bihabwa agaciro nk'uko umwigisha umaze kutwigisha arkwigishije, bihabwa agaciro n'intego ikuri mu mutima itumye ubikora. Kugura ibikoresho ngibi bifite agaciro wenda ka miliyoni 8, mwarangiza muti dukoreye Imana ikintu gikomeye, ntacyo. Muzikuye hese? Salomo yarasenze ngo ibyawe nibyo tuguhayeho, ahubwo ibi bikoresho ngo bihabwa agaciro. Nge nakurikiranye umwigisha cyane, ikibazo si amasentetizeri na za amplificateri n'izi mikorofoni, kuko birahenze kubona abanyarwanda twikokora n'iyi myambarire yacu, n'iyi mirire yacu, n'iyi mibereho yacu, ukumva ngo twatumije ibikoresho by'amamiliyoni. Ni ikibazo koko. Uwabireba ari mu mubiri yagira ati umva aba bantu nubwo batagira ikindi bakora birahagije ngo bajye mu ijuru. Reka nta sano bifitanye no kujya mu ijuru, ahubwo bihabwa agaciro n'intego. Amen. Intego yatumye tubigura. Ese kwari kugira ngo turushanwe n'andi makorari? Nuko twagiye muri paruwasi runaka tugasanga nabo babifite? Umva, nimwemere mwikokorere gukomeza kujya baturebera inyuma ku rukwariro rw'isuka, natwe tubigure. Iyo ntego rero mu ijuru bahita bandika 0 = 0 toujours, ni 0 inyuma ya 0. Ariko iyo uvuga uti umva abapagani bo mwaka karere barahagije gukomeza rwose bigira kuri, ariko tubonye ibikoresho tukajya tugira indangururamajwi, tukajya ku misozi tukababwira, mu by'ukuri abantu bamenyereye guceza muri bara n'abamenyereye kureba iby'ibunaka bakajya baza mu nzu y'Imana bagasanga no harimo umuziki, hari abo byarehereza kwihana, neme n'abafite imitima ishavuye nabo bakaruhuka. None twemere kwikokora uwa 5 w'icumi
w'icumi w'ijana wa 300 turebe yuko twagira ikintu dukora kugira ngo tuve mu bwigunge dukorera Imana yacu bijyanye n'igihe igihugu cyacu tugezemo. Ngiye intego rero ituma igihe bizazira gitare n'abavuga ngo bana banjye ubwo mwabinsabye kumvisha icyubahiro ndabibahaye bikaba birabaye. Gukorera Imana rero ni ukubanza kuyimenya. Imana imaze kwibwira Mose, ntabwo Mose yahereye ko ahubuka ngo yirukange. Ubuhanuzi burya nabwo buritonderwa, si ugupfa kuvuduka gusa ngo abantu birukange. Ni ngombwa kwitonda kugira ngo abantu bamenye iyo bavuye n'iyo bagiye, n'ikivuzwe n'ikigiye gukorwa icyo ari cyo. Ari naho Yosuwa yakuye ariya magambo y'intego y'igiterane cyacu. Ubundi intego ya Yosuwa usomye neza ibyo bita context, ukareba imva n'imvano y'amagambo, usanga yaragamije kubibutsa iby'Imana yabakoreye kugira ngo batamara kurya inzabibu zo muri Kanani bakirara bakagira ngo ahari imbaraga zabo n'ubwenge bwabo nibyo bibahesheje iyo mitsima, ahubwo bajya bibuka Uwiteka kandi banamukorere, kuko kuvuga Imana ku munwa gusa ntacyo bivuze. Imana iyo uyifite muri wowe ugomba no kugira ibikorwa bikuranga yuko uyikunda. Burya nicyo cyatumye Imana igira iby'irkwaka, ni ugusuzuma yuko urukundo tuyikunda rufite ishingiro cyangwa twaba dufite ibyo dukunda kuruta uko dukunda yabiduhaye. Noneho hano rero Mose arimo araganira n'abantu babiri, araganira n'Imana ariko ku bantu babiri. Abambere ni Abisirayeli ntumyeho ngo njye kubabwira yuko wambonekeye ukaba untumye kujya kubakura mu gihugu cy'uburetwa nkabajyana mu mahoro. None aba bantu nimbageraho bakambaza bati iyo Mana yagutumye, kandi ikibazo cyabo cyari gifite ishingiro, bari bamaze ibinyejana 4 mu Egiputa, imyaka 400, abagiyeyo mbere barapfuye, abo ngabo ari abuzukuruza babo, bari baramenyereye kubona imana z'Abanyegiputa nyinshi cyane, zari zifite n'amazina atandukanye n'ibyo zigenda zikora bitandukanye. Hari yamezaga imyaka, hari yagushaga imvura, hari yagumburaga ababyeyi, hari yatangaga amashaba n'imigisha n'ibindi nk'ibyo. Ibyo bigirwamana byose byari mu Egiputa bifite n'amazina atandukanye. None haje mwindi Mana rero mu matwi y'abo bantu yitwa Imana Uwiteka. None ningera ku Bisirayeli bazatandukanya gute za Irisi na za Venusi n'ibindi bimana? Bazamenya babitandukanya gute n'iyo Mana iri kuntuma? Ese wowe wirwa nde? Ni iki kizatuma banyemera? Imana yamubwira ngo uzabwire ngo uwirwa ndiho yabantumyeho, uzababwire ngo ndi uwo ndiwe. Ubwo Imana imwe irivuga mu mazina. Uzababwire ubwa nyuma ngo Uwiteka Imana y'abasogokuruza wanyu, haleluya, yabantumyeho. Kandi yavuze ngo mbonye umubabaro wanyu nibuka isezerano nagiranye na Aburahamu na Isaka na Yakobo, ngo manuwe no kubakuza y'ukuboko kw'imbaraga. Mose ati okay, icyo ndacyumvise. Noneho ningera kwa Farawo, naba n'Abisirayeli ni bene Aburahamu bazabyumva vuba kuko bafite agasanira ku Mana. Ariko se no kwa Farawo Abanyegiputa bo abapagani nibavuga bati Imana gutumye Uwiteka niki, izina ndarimenye. Ariko none abanyamahanga abapagani bo bazambaza ngo Uwiteka ninde, bo ntibazemera batabonye. Rero ni iki kizabereka yuko iyo Mana irimo intuma yaba itandukanye cyane n'izindi mana zabo birindi? Nibwo Imana yamwigishije gukora ibitangaza. Iramubwira iti niki ufite mu ntoki? Ati ni inkoni. Yijugunye hasi, ayijugunya hasi, inkoni ihinduka inzoka. Ngo Mose arayihunga. Imana yamubwira ngo yifata umurizo, ayifashe umurizo ngo irongera ihinduka inkoni. Ati uko niko uzabigenza mu maso ya Farawo n'Abanyegiputa bose. Mose rero ava aho ngaho afite agafiyeri, agenda afite ubwibone bwo mu mwuka buvuga buti sha nzabereka.
ariko Imana imubonye mu uwo mutima nayo ishaka kumucisha bugufi no kumukiza intambara yari kuzahura nazo hejuru y'iyo nkoni. Iyo Imana itaza kugendana na Mose, abakonikoni bo mu Egiputa kubw'imbaraga z'ikuzimu bari bafite, bari kuzamurwanya kuri bya bitangaza byose uko ari 10 byabaye mbere y'uko Abisirayeli bahaguruka. Bari kumurwanya akora igitangaza nabo bakirwanya, akora igitangaza nabo bakirwanya, rukabura gica. Niba bari guhagurukira mu gihe cy'ukwezi kumwe bakamara y'ibindi binyejana bingana n'ibyo bamaze. Kugira ngo Imana rero ikore ibintu bibiri cyarimwe kandi bikoresheje cya gitangaza, ubwa mbere ishaka kwigisha Mose guca bugufi, atazagendana ubwibone bwo mu mwuka akagira ngo ni uri gukora ibitangaza. Icya kabiri ishaka kubaha imbaraga z'abakonikoni bose kugira ngo izimushyire mu maboko. Aragenda rero ageze kwa Farawo atanga ubutumwa nk'uko Imana yamubwiye. Cya kibazo yabazaga Imana koko kibaho, ngo iyo Mana yawe ni Mana ki, ni iki kiyihamya kigaragaza yuko utari umutekamutwe? Undi ati hamagara abantu bawe bose n'ibikomangoma na rubanda rwose baze mbereke gukomera kw'Imana yanjye. Bamaze guterana, Mose akubita ya nkoni hasi imbere y'Abanyegiputa. Inkoni ihinduka inzoka. Ihindutse inzoka, Farawo agira ubwoba. N'ubwa mbere yari abibonye, nta yindi Mana yo muri Egiputa yari yakabikora. Noneho igihe bari inzoka iri kwigaragura imbere yabo, Mose aragenda ayifata umurizo kumwe Imana yawe mwigishije. Ayifashe umurizo irongera ihinduka inkoni. Ati iyo Mana rero yantumye ikora mwene ibi, niyo ishaka ko muri kuri ubwoko bwayo bukagenda bukajya kuyikorera. Farawo arinangira, aravuga ati koko uyu mugabo arakomeye, niyo Mana yamutumye ikoze ibintu bifatika bigaragara. Ariko se yaba ari umutekamutwe w'umurozi nawe nahamagaye abarozi banjye, abakonikoni b'abahanga mu kuroga, nabo bakagerageza nk'abanza nkareba. Abikora gutyo atazi ko ari umutego w'Imana agiye kugwamo, kugira ngo Imana ikize Mose intambara yari kuzahora ahura nayo mu gihe azaba atangiye gukora ibitangaza. Barabahamagara rero baraza. Bamaze kuza, Farawo atekereza uko byagenze. None arabwira ati uyu mugabo yongera abikore, namwe murebe ubundi mugerageze. Mose arabikora, inkoni ihinduka inzoka, arongera ayitora ihinduka inkoni. Abakonikoni babanza gutinya, ariko bigeze aho batireka natwe tugerageze. Bakubita hasi inkoni zabo. Bakubita hasi wapi bikanga. Noneho hari igitabo kimwe nasomye numva kiramfashije cyane. Uko bakubitaga inkoni zabo hasi ubwa mbere zanga guhinduka inzoka, niko buri mukonikoni wese yabanzaga guhamagara ibirozi byose ajya arogesha, akabitongera mu nkoni ye, kugira ngo niza kumara guhinduka inzoka bikozwe n'ububasha bw'ibirozi byinshi yagiraga, noneho igihe aza kongera kuyifata umurizo igahinduka inkoni, aza kongera agenda bisubiza mu myanya yabyo, iyo byabaga ibyo mu mahembe, ibyo mu bimuge, byo ku misego, aho yabishyiraga hose. Akabihamagara byose abikoresheje ubukonikoni, bikaza byose muri ya nkoni. Byarangira Imana yo mu ijuru, amen, kuko rero yonyine ari ifite ubwo bubasha bw'icyo gitangaza cy'inkoni. Noneho yayikubita hasi, Imana imaze kubona yuko ibirozi byose yabihamagaye byagezemo, ibyo yari kuzajya akoresha ibitangaza arwanya Mose, yayikubita hasi, ijuru rikabyemera, ya nkoni igahinduka inzoka. Umukonikoni agafiyera, nuko bakamukora mu ntoki bakamufelicita bati cyari kidutetseho umutwe cya Mose, none shahu nawe uri umugabo urakivuguruje. Bati undi nawe ati nawe mukonikoni ukurikiraho ngaho, nawe ngahamagara ibirozi bye byose, nyamuneka muze n'ibiri bunaka, iby'iburengerazuba, iby'iburasirazuba, nimuze mwese ndibuze kubesitara mu myanya yanyu musubiraho mwari muri, ariko nimuze nyamuneka munkure mu gitetero. Byose akabihamagara bikaza. Imana yo mu ijuru yabona byamaze kugera muri ya nkoni, yayikubita hasi nayo igahinduka inzoka. Ubwo Mose rero bwa bwibone bwose yari yajyanye ababaye buri. Ati genda Mana urabinkoze, bagiye kunyica urw'imbwa.
ngo uri Imana isumba izindi, none n'ibyitwa ibigirwamana birabikoze, n'abakonikoni b'abapagani barabikoze. Sinarinzi kuza kungira utyo muri sitade ingana gutya, iyo nkibimenya na kare wenda mba nanyonyombye nkicikira, none urabimpoze. Ingoni z'abakonikoni zose zihinduka inzoka. Urumva rero Mose bari bakwiye kumukanira urumukwiye, kuko yaje guteka umutwe ibwami. Igiro bakiri mu ibyo birori no kumushinyagura no kumukoba, batungurwa n'ikintu tujya dusoma muri Bibiliya, ngo bagiye kubona uko za nzoka zose ziri gukina na ya yindi y'Imana, babona ya yindi y'Imana irasamye iteze akanwa, bwa buyoka bundi bwose buraza ngo miru irabumira. Mwemuretse gukoma amashyi, ubwo se muzi ikintu cyabaye. Noneho bisa nk'aho Imana ibwiye Mose ngo Mose asubiza agatima mu nda, sinagutaye. Haleluya. Ntabwo nagutaye. Hari igihe Imana ireka ikigerageze ikagishumura kikazi kacyemera ko kikugeraho, ariko ifite icyiza uzagikuramo. Ikigerageza cyawe gipfa kuba kidafitanye isano no gukiranirwa kwawe. Iyo uri umukiranutsi w'Imana ukabona ijuru ryabikinguriye ngo bize, nushaka ureke bize nyine, ubwo ijuru rirafite uko rizabigenza. Mose rero aho yari yihebye atazi ibyo baza gukurikizaho n'urubanza baza kumucira, abona ya nkoni ye irasamye irazimira. Ntabwo yahereye ko agira ifiyeri ryo kwibaza ikibaye icyo ari cyo, ariko Bibiliya tubwira ngo nyirayo aragenda arayisingira, irongera ihinduka inkoni. Murumva ukuntu ihindutse inkoni, ifite ububasha bwose bw'abakonikoni bo mu Egiputa. Haleluya. Bivuga ngo bari kuzakurwanya, wari kuzajya uhindura igihugu ucyuzuza ibikeri bakabizimya, cyazamye ibihugu bagakoresha ubukonikoni bakabyica, ariko uburozi bari kuzakoresha bwose mbugushyize mu maboko. Yesu ashimwe. Mbigushyize mu maboko kwa yeri no kuzongera rero kukugerageza. Hari aho bivugiye ubwabo babwira Farawo ku gitangaza ubanza ari icya 8. Baramubwira bati Imana y'uyu mugabo iteye ubwoba, ngo kandi ngo dore Egiputa hapfuye, ngo waretse abo bantu bakagenda bakatuvira mu gihugu. Kuko baridadaje, niba hari urwari twabihishe dukeya simbizi, mu bitangaza 10 Mose yakoze nyuma y'icyo gitangaza cy'inkoni, baridadaje bamwigana kuri 2 gusa, ubundi ibindi byose baba barashiriwe, kuko ububasha bwabo bwari mu maboko ya Mose abufite mu ngoni. Uvuge ngo amen. Noneho rero Farawo abonye Imana imwokeje igitutu, ibitangazo byayo bimuguye nabi, none atangira gukora amayeri nk'ayo Satani ajya dukora. Ni nacyo nashatse kuza kuvugaho cyane. Ayo mayeri rero ya Farawo, icyatumye isezerano rya kera ribaho kwari ukugira ngo tubone fondasiyo yo gutereka isezerano rishya. Noneho Mose igihe yaratangiye kujya gutereta Farawo, amubwira ngo Imana y'Abaheburayi iravuze ngo rekura ubwoko bwayo bugende buyikorere. Yakwanga are umwijima ukabucuze mu gihugu. Umwijima amara kuza ati turapfuye, nta bakijya mu murima, nta bakijya gucuruza, ibintu byose byahagaze. Akamuhamagara ati ngo duterete, akajya mu mishyikirano bagatereta. Mose agasenga, umwijima ugatambuka, Farawo kongera kinangira. Hari abantu rero bajya bavuga kwa aya magambo ngo Farawo ngo nawe ngo ari wowe, ngo Imana ikugize nk'uko yamugize, ngo nta kundi wabigenza, ngo Imana ubwayo yaramunangiye kugira ngo ibone uko imukora ibitangaza. Ariko bakibagirwa gusoma neza ngo babone yuko Farawo yinangiye inshuro 6, Imana imunangira 2. Ni ukuvuga ngo hirya yo kunanirana k'umwana w'umuntu, hari aho ushaka kwihana bitagishobotse. Noneho rero ubwa mbere rero Farawo abonye byamurembeje, aravuga ati okay Mose ngwino tuganire. Ashaka kubatega imitego igeze kuri 4, kandi ibyo Satani ajya bidukora natwe abagenzi bajya mu ijuru. Mubwira ati noneho
umutego wa mbere wawubona mu gitabo cyo Kuva ibice 8 umurongo wa 21 kugeza 23. ndito wasoma ariko ndabivuga. Arambwira ngo ngaho nimugende mutambirire Uwiteka Imana yanyu ibitambo muri iki gihugu. Iyo mitego muyiteho bene data, kuko Satani ajya bidukora. Mutambirire Uwiteka Imana yanyu ibitambo muri iki gihugu. Mu kuwusimbuka Mose arasubiza ngo kirazira, si byiza ko dukora gutyo. Dutambiriye mu Egiputa twakwica ibyo abanyegiputa bazira kwica bigatuma badutera amabuye. Reka tugende ushaka gutambira Uwiteka Imana yacu acomoka mu bapagani akajya kure yabo. Amen. Ntabwo rero twatambirira Uwiteka muri iki gihugu. Uwo mutego uravuga ngo ntacyo birwaye ni mujye mwitorero mu abakirisitu, mujye mu makorari, mujye muririmba, mujye mu buyobozi muyobora abakirisitu, mugende mujye mutanga amaturo n'icyacumi, mugende mujye mukora imirimo yo mu rusengero, mu abadiyakoni mukore n'ibindi, ariko byose mubikorere mu gihugu cya kamere. Mutire musohoka mu gihugu cya kamere. Yego ujye utamba ibitambo bimeze nk'ibitagatifu, ariko ubitambire mu gihugu cy'umujinya, ubitambire mu gihugu cy'ubusambanyi, ubitambire mu gihugu cy'ubusinzi, uko wagatuye muri muntu wa kera abari utambira ibitambo, ubitungane n'ubukirisitu bwawe nta kibazo. Uwo ni umutego mutindi wica nyirawo, Satani agashaka kuwutega abagenzi bajya mu ijuru. Ariko Mose aravuga ngo no, si byiza ko dukora gutyo. Abashaka gutambira Imana bagomba gusohoka mu gihugu cya kamere, bakava muri muntu wa kera, kugira ngo nibaririmba binezeze Uwiteka, nibakora ikidiyakoni binezeza Imana, nibatanga amaturo agiraho yandiko bafite izina mu gitabo cy'ubugingo. Naho gutambira ubukristo ukabutungira mu gihugu cya kamere utarasohotse ngo wiyake muntu wa kera, icyo ni ikizira ku Uwiteka. Umutego wa kabiri uboneka mu Kuva ibice 8 umurongo wa 24. Uravuga ngo ubwo ibitangaza n'ibimenyetso by'Imana byabaga bimumereye nabi. Noneho Mose ngaho nimugende ndabarekuye, nimugende ariko ntimunge kure cyane, ntimunge kure cyane. Uwo ni umutego rero w'abadayimoni. Ntitujye kure cyane, ntimukajye gukiranuka. Erega shaho ujye umenya ko wambaye umubiri, ntukajye wigira nk'abapastori. Nawe pastor ntukajye wigira nk'utagira umubiri, ngo wigire nk'umuntu udafite umugore n'abana ubure kugira n'ibyigenda ugavura umnyotora wigira uko ushaka. Oya, jya unyuzamo umenye yuko wambaye umubiri. Ariko mukobwa uzakabya rero gukomeza reka wiha Imana, umuntu w'umusore rero ugirutse ubwo uzakabya ubona imari yigenza nawe uyiha inzira ngo n'ubukirisitu runaka we ntiwagiye agira gutya na gutya, none ndi ureba hageze. Ntukabye, yego kizwa, ariko nanone iyo ni Satani. Ntunge kure cyane, ugume hafi aho yiraringe mpagufatira, ugume hafi aho y'umujinya. Ujye umenya yuko umugore atabwizwa ururimi gusa, ujye unyuzamo umurebe n'igitsure, umwibire n'urushyi, dore ntabwo ashoboka. Ugume hafi aho ngaho ya muntu wa kera, kumwe wari umeze mu gipagani. Yego ukizwe, ariko ntukabye ngo wigire nk'aba runaka bajya bakabye. Uwo ni umutego w'abadayimoni. Farawo yawuteze Mose. Mose aravuga ngo oya, tugomba kugera kure cyane mu butayu, tukajya gutambira Uwiteka Imana yacu, twagiye kure y'ibyaha n'amarari n'akavukire, ibintu byose byaduhunze. Yesu abidufashemo. Mutego wa gatatu nawo wawusoma ngo ndi gufasha biga bandika mu gitabo nanone cyo Kuva ibice 10 umurongo w'8 kugeza ku wa 11. Hari umutego rero uvuga ngo nihagenda abantu bimbura mu maro, abantu b'ibisaza, bakecuru batagishoboye, abantu b'ibimuga batakigira amaguru, abatagira amaboko, n'impumyi zose muzijyane. Ariko urubyiruko rw'abahungu n'abakobwa ndetse n'abantu b'abakire bavuga ari kijyana kubera umutungo wabo, n'abantu b'abategetsi n'abantu bize amashuri, abo ngabo mutabakoraho. Ariko abo bandi bose batagira urwara rwo kwishima, cyo mubajyane. Dusenga Imana. Umuntu wese afite ikintu yasaba Imana muri uyu mugoroba. Imana ateranyije igiterane ngiki, ibifite abantu bayishaka kugirira neza. Ndagira rero ngo twamaze kwihana ibyagiye bitubuza amahoro, ariko birashoboka ko hari umuntu waba waje muri terane ashaka agakiza, utarigira akizwa, wari ukigendera mu byaha,
nyamuneka igiterane kikarangire utakiriye Yesu. Natwe twari nkawe ndetse twakoze ibiruta ibyo wowe wakoze, ariko mu ijuru hari Imana igira imbabazi ikwiye kukubabarira kandi ishaka kukubabarira. Ndagira ngo usabe wowe ushaka kubona izina mu gitabo cy'ubugingo, ukaba ushaka kuva mu bupagani bwawe n'ubwo butungiye mu idini runaka, ukaba umaranye imyaka mu idini, ariko ijuru rikaba riri kuguhamiriza n'umutima wawe yuko uri umunyabyaha. Uyu mwanya ndagira ngo tugusengere by'umwihariko. Cyagera twasengeye abafite ibibazo batejwe no gusubira inyuma, ariko wowe wawumva utarakizwa, ugifite umutima wa kamere, utarasohoka mu Egiputa ngo ukire akaga k'ubupagani, mbese waba uhari kutugusengera by'umwihariko kugira ngo uyu munsi wa none iki giterane gisige nawe wanditswe mu gitabo cy'ubugingo, tuzabane mu bwami bw'Imana bugiye guhishurwa. Ubaye uhari waca bugufi utitaye ku cyubahiro cyawe, ugahaguruka tukagusengera Imana kugira ngo ibyo byaha byose Satani yakubwiraga ngo ni byinshi cyane umusubize ngo amaraso ya Yesu ku musaraba byose yarabirangije. Twiteguye kugusengera kandi ni Imana nayo yiteguye kukubabarira. Uhari rero birakureba, kandi udahari nabwo turashimira Imana kubw'iteraniro riri hano kugira ngo Imana izakomeze kuryerekaniramo no gukora ibitangaza. Reka mutegereze gatoya turirimba igice cy'indirimbo kimwe gusa. Mana nyiricyubahiro, Imana ishobora byose iri mu buturo bwera bwo mu ijuru, turagushimira Mwami ijambo ryawe ko ari rizima, riberaho kuduhumuriza no kudufasha no kukwibutsa aho wadukuye n'aho tugejeje. Tugushimiye ibyiza byose wadukoreye kuva mu gitondo cy'uyu munsi, abigisha bose banyuze hano bagabura ijambo ryawe turabagushimiye. Tugushimiye abaririmbyi bose banyuze hano imbere y'umukumbi wawe bakuririmbira, turabagushimiye kandi turingira yuko hari ikintu gishya urimo ukora ku mitima y'abateraniye hano. Komeza rero kudufasha duhore tuzirikana nk'Abanyarwanda, kwifatanya n'Abisirayeli kwibuka ibyacu, kugira ngo Mwami ujye urutubona mu mutima wo kugushima no kuguhimbariza ibyiza byose wadukoreye. Uyu munsi rero turagushimiye, tukuragije n'umunsi w'ejo, tukuragije n'uyu mugoroba n'ibindi bigikorwa, kugira ngo dukomeze kubona ukuboko kwawe gukora ibitangaza. Tubisabye Imana mu izina ryiza rya Yesu, amen.
Thank you.